Wanye batu gira ngo wafana ba mugure kandi Wara dutangarije ko yasinye Bande? Batangarije ko yasinye Sinzi radio yabitangaje Sinzi yari Ariko ngo bari bazi ko yasinye none babonye None hari umuntu wari kumbaza ngo Uko bari bazi ko yasinye umwaka umwe ngo bakabona ngo miliyoni ari nyinshi ngo nizo umwaka umwe Hara ubwiye ko ariko amakuru ya transfer abantu bazaje bayakura hasinzi imana Banze rero kuri Ogera Banze kumva nyine baje ariko tubifite mu nshingano nibyayobejwe za tubigorora Magnifique nta kibazo nashake iyo wende iyo foto ya Ogera tubanze tubivuge gato ko bimeze ariko kibazo se uza ni telefone yanjye aho tugiye gukora yo kutubwira ibya Ogera banze twakire ifaso twanze twakire ifaso aya kadore kubya Ogera kadore kubya Ogera Dore ko rogera kubya biri aho ngaho twende tujya kubyara. Nifi urebe kuri social media za Rayon Sports n'ubu babipostinzeho. Novuga ngo ku busabe bw'abafana bahagarariwe n'uwitwa Matichi nkuri hari ya nk'umwe nka coordinateur reka mbi ndumva ndetse yo poste afite coordinateur w'abafana mu ikipe twa Rayon Sports muri gahunda y'ubururu bwacu akanyenyeri kacu ubwo ni ubururu bwacu agaciro kacu pe nka Claude ko Claude ubona asa yagiye mu bize gusa ni imana we ni perezida w'abafana ariko utari mu gasimbuye Mike so ari coordinateur nka Mike ahubwo nka Mike so ikipe ya Rayon Sports witwa Matichi yabwiye ubuyobozi yuko abafana b'ikipe ya Rayon Sports n'ubundi bashaka kwigurira umukinnyi muri gahunda y'ubururu bwacu agaciro kacu ni gahunda iba ngaruka mwaka bakaba bagira uruhare mu kugura umukinnyi ubushize ndumva bari bishyira indi mwaka ushize kare uza kunyibutsa ariko buri mwaka bagira umukinnyi bagura uyu Ogera rero ikipe ya Rayon Sports yavuganye nawe barumvikanye ibintu byose kuko Ogera ageze mu Rwanda ku munsi wo ku wa gatandatu mu gitondo kuko yahagurutse yavuye i Bugande mu masaha y'umugoroba nk'uko twe twabivuze ahagirana n'umutoza w'abazamu ndumva magnifique ifoto ayo ayishaka biroroshye yitwa Eddie Kawesa Kawesi Eddie Kawesi bagiriye mu Rwanda icyarimwe yego barazanye ku gatatu mu gitondo bamaze igihe rwose bari i Kigali Ogera barumvikana ibintu byose bavugana ibihumbi 2025 harimo amafaranga yo kugura umwaka umwe yarasigaje mu ikipe yitwa Yura Uganda Revenue Authority ndetse n'undi mwaka umwe gusinyira ikipe ya Rayon Sports bikaba byahura n'imyaka ibiri barabyumvikana niyo mpamvu rero hatangiye campaign aida ari uguca ku kanyenyeri 7-0 urwego ndetse ntabwo ari iby'abafana ariko aba ni abatari muri za fan club bari buze gukoresha akanyenyeri 7 abari muri fan club barabikorera muri fan club ari gukorwa fan club nari gukora imisanzu y'ikibyo umunzani ku bafana kuko baravuze bati natwe komite turebye abantu iri gusinyisha ndetse n'umufatanyabikorwa bari gukora ibishoboka byose kugira ngo ikipe imeze neza natwe byibuze nka Ogera nk'umukinnyi dushimishije umwaka ushize imikino reka dushaka ukuntu tumwipevera urabona ati 2025 by'idolari rwose dushobora kuba twayibona ni gahunda yatangiye uyu munsi rero ubwo utari udafite fan club arimo yabikora kuri iriya code hanyuma abari hanze y'igihugu abari muri diaspora ngira ngo nuko yakanyenyeri 172 urwego ni abari mu gihugu bariye ni code bose si code abari hanze ni nimero y'umunani umwe 078-6-59-195 ndumva ishobora kuba ibaruye kuri association Rayon Sports bahisemo neza ko burya umukinnyi w'abafana niwe ubaha nyine bakamugura Ogera ni umunzani mwiza abace babareye bavuga ko abafana ari uburo bwinshi butagira umusururu cyane igihe ni iki cyo kuba pruvalonge wa mugani kubereka ko atari ko kuri ndewe icyo nemera komite ya Rayon Sports yaragerageje muri transfer yarakoze abafana rero nabo bagomba kuyishyigikira kuko njyewe icyo ntemera ni ukwesikoroka ariko iyo ibikorwa mbibona ndemera twemere komite ya Rayon Sports yaragerageje ahasigaye ni uko n'abafana nabo bashyiraho akabo kuko ni ikipe y'abafana cyane sibyo bagire hari ikintu nemera ku ikipe z'abafana bagure nibashaka bazaze ntibahembwe kuko n'ubushize ntibahembwe kandi sezo yararadakaze ibyo ndabyemera bazana abakinnyi ibyo umushahara bizaganirwaho bahageze sibyo abafana rero bafite akana nyine kuko nabanje no kwibaza ndavuga nti ese kubitwa Ogera ashaka n'amakipe menshi
nihe garantie ariko bashaka gukora iyo fundraising kabamara nk'iminsi nk'itanu urugero azakura nundi reka bakinyi barahasanga oya harimo garantie kuko ari ya ojera oya harimo garantie ojera nta handa zajya rwose nimba ubwo ojera ashaka no kugira gukena umuntu aka ndetse ndukamenya no kuri karaka ko nyenyeho wabireba kabibona nabonye muri system wenda karintu ubireba gakunda telefone ngiyewe yeteretse ari kandi karaka nyenyeri karindwi 02 urwego ureba aho bigeze umuntu arabibona se nibwo bigitangira rwose tubibona n'umuturage wese wari wewe sarabibona erega ibintu baravuga twe turashaka gukora ibintu biri kumugaragara ibintu biri kumugaragara rwose atari kuvuga ngo ubibona ariko hereje hari oya we ugiye kugera aho gushyira amafaranga cyangwa se guhitamo amafaranga uhita ubibona biki asigaye iyo maze kohereza nabwo bakubwira ageze oya si ngombwa kohereza nzi ko numva umuntu abibona ageze oya ndabizi neza kandi nabirebye campaign ikimara gutangira hari umuntu wamugana ngaya abantu bamo kohereza ku bwinshi publicity turayikoze niyo mpamvu intuze ibaye external application down bariho benshi akanyenyeri karindwi 02 urwego akanyenyeri karindwi 02 urwego kabisa bari muri diaspora nimero ni iriya nimero ya telefone ni 0768 59 99 byanze ariko abantu barimo bavuga ko byanze impamvu byanze kandi mugerageze imbere niyo mpamvu nagiye mbigerageje biranga mbere rwose nawe uzanye kora bigakunda bihabura nk'abantu 100,000 bahita bakandira niyo baba 1,000 bikoreye cyane benshi oya oya baza bako kugira ngo barebe naho bigeze cyane kuko abantu bose bahita bagira amatsiko n'abatarabaye n'abareyo n'abandi bose bahita bagira amatsiko bavuga ngo bigeze he ariko amakuru mfite nuko rwose no muri fan club bari gukusanya umuba ari byo byose tuza dufite imibare yewe abafana bareyo exact aha ngaha bananiwe bazajye bandeka mbaninure mbasotora uko mbishaka nibananirwa kugura umukinnyi w'urukumbi umwe rukumbi wabashimishije je nibyo ubwo umutoza w'abazamu tumuvuzeho magnifique mushakire ni umutoza watoje amakipe nka za Vila atoje muri Vipers yatoje muri Express umutoza w'abazamu no muri Bulls yes iburu y'Ubugande ni umutoza bita Eddie Kawesi yabaye muri Sunrise muri ya timu ya ntuza ya uyu mutoza bita Moses Basena yari muri Sunrise kuko kimwe mu byatumye abinamenyekana bivuga ko akigira mu Rwanda umuntu wa mbere yahamagara urumva nafite n'umunyezamu nimero ya mbere n'umuzamu n'umugande so umuntu wa mbere yahamagara mvuga ati amakuru yo mu Rwanda bimeze bite n'umuzamu yahoze atoza hariya witwa Shaurine Shaurine Bisoka nyaboneka nyangaje adore bya witwa Shaurine arakubwira ati niwe mutoza wantoje nyamuza gisaka bamirira kangahe muri reza biba ari bishoboka byashoboka wenda usko kugira ngo uyu munyezamu nimero ya mbere hagume atazakina Adolphe uyo yajya gukina mu yindi kipe wenda afite amasezerano shanzi ko Shaurine na Sigere mushaka aho Sigere dahari n'umuntu ubushinyaguzi aho Sigere nzi ko imushaka rwose cyumweru gitaha bazicara binanirane ubwo urumva hari umukinnyi umunsi aka kanya washidukira muri AS Kigali tutabeshye AS Kigali nta mukinnyi irashaka ndabizi neza contact ko yabaye turutse kuri team manager ndabizi neza kare ibyo ndabizi neza ijana ku ijana ahubwo ntacyo barumvikana ntacyo barumvikana ariko ari umwe mu bari muri considerations z'ubwo batekereza so ubwo umutoza mu gifikisi yamubonye cyangwa ureba kuri twitangi ifoto iyo ndumva nara reposti nzaho kare rwose kuri yeme n'ibizo uratibonaho uwo ni mutoza wenda igitegerejwe nuko ari buze kofisiyarizwa cyangwa se ari buze gukirwa ku mugaragaro nushaka tubivireho rimwe tuva kuri uwo mutoza tujye tujya kuri uyu mutoza wa fitness w'umunya South Africa Rayon Sport yamaze no kumwerekana niwe ugomba kuba ushinzwe ni physical trainer ndetse na akabona na fitness byose icyarimwe kare urebe nimba kumwitoza ari tayari kuko ahangaha tugize kubabwira yuko ikipe Rayon Sport abatoza banini bazaza ari abanyamahanga badaturuka mu gihugu kimwe tugize kubigaruka hora bavuga ati umutoza azaba ari umwarabu ariko abandi turamenya ibihugu navuga ngo umutoza w'abazamu abaye umugande umutoza wungirije mu munyarwanda umutoza wa fitness abaye umunya South Africa cyangwa ibihugu kuko twakitabwa ko bizaba bitandukanye niyo tubabwira tuti amakuru hano
Tatuwe wajaza huu gambere rwose ndi gushaka twihute tujye muri operasiyo y'umuntu bita Jonathan Ifunga Ifaso Kwa jiri donc ufite amakuru ku buryo equipe mu gihe yatinda guhemba byivuze abantu bayijera turebe buryo ngo bageze kuri 1400 ko nta kintu kiri hose angahe 1300 eh ariko urumva se byatangiye mu kanya byatangiye mu kanya ahubwo abantu bakomeze bakanda kanyenyera ari benzi batanga batanga amafaranga bigaragaza no bakanda kanyenyera ngirango n'uyu nguye rero edikabisi ni umutoza wabaza mu Marine Sport oya je mu ndabagande mu bijyanye na sport burana abanyakenya bijya kumera kimwe baba bari ku kazi yari hano abari mu kazi nababonye abakinyi babagore Johnson twabonye baje muri APR n'uwo yabayeyo burana abakinyi bacye bagande baje kuko ari abakinyi bakadutenguha nabatoza baragerageza pe uheruka kuzana ameze nk'umukonari n'uwitwa Gasimbwa niwe nabonaga ntazi bye uyu yabuye ashyiraga smartness kurusha akazi Samsimba uhita Gasimbwa ariko abagande ntacyo tubaveba kujyanye no kumenya ko ari kumugata arimo gushakisha umugata mafike bandi ubwo ni titre aza kwihindura abantu bataza kujya ngo numwataka yes twamanutse rero manyifi batayari batayari tugende ni Fine TV Rwanda abantu kuri YouTube ari kutubaza Fine TV Rwanda uwitwa Jonathan Ifunga Ifaso ngira ngo twabwira ko rwose agomba kuza muri weekend ariko gitaranira ryo gushyiraho uwo bita rwica n'inyoni arashaka guhagarara ariko yaravuga wowe arashaka espoir espoir byasaba yuko naza kumubariza naza kumusubiza mu gikari ndaza kumusubiza mu gikari rwose kanda kanyenyeri cyangwa ntumeye uyu rero akavuga ati mutara mudukuze rusangiye iki kuki tangira imyitozo rwihishwa ntidukene byabazaga turayigeraho ubwo turaza kwigeraho abakinyi abakinyi shaka amafoto ya ntuza yifunga yifaso twinjiremo ati leta hari undi muntu winjiyemo hapari ibyo byawejera hari undi winjiyemo no fitness coach nta ndumva nta wundi winjiyemo muri reyo abandi ni babandi abandi ni babandi twa kwa gatanu abedi wa murundi yagiye sinye abedi ko bivugwa bya bedi se bya bedi bisa nkaho byari byagarutsemo muri weekend aje muri reyo jewe ndavuga ku conviction yange nubwo mwampakanije ariko jewe bedi mwemera kurusha picu ku giti cyanjye conviction na navuga ko ari yabiguze neza par rapport ya PR dore ko n'imyanya ijya kumera kimwe uko urumva cyangwa se ntuvuga ngo iguze neza ariko ikaba nta kinyuranyo kiri bugaragara inyeriza mpaka tugira tujya hano ukaba unyemeza ko picha murusha ubyumva muri convenc nanjye gakomeza karabe waje no kubafana urumva cyaba kirimo nemera urumva nk'umunimero witi abedi ni mwiza kurusha picha ariko picha twamukundiraga zino position defensive zo kugira ngo ari na gatandatu gakina umunani kandi niyo position ya sport yazanye ho umukinyi titulaire mu ikipe y'igihugu yuriya uri ya nyine majariyo ariko rero bira bya majariyo barundi nabo hari ukuntu bamaze kudukina muri aka karere street isoko ryo mu Rwanda bibaho ko tumenye umukinnyi mu minsi itatu gusa umukinnyi akaba yari danje gari karundura tukamumenya ni sezon ya mbere yarateye mu Burundi ahubwo abarundi hari ikintu bari gukora gikomeye umukinnyi mwiza wese yaba ari umuntu atari umurundi atarakina ikipe y'igihugu runaka n'uyu mutara mutari Charles de Semukese kuko ndi kwibaza umukinnyi uje aka kanya gahita acaho mbirizi n'ukuntu mbirizi yaje twamwemeye oya ntabwo akinaga mu ntira gihe akinyi muri bumo muri sezimwe wenda vuga uko twamwakiriye muri perception muri republique yo mu Rwanda kuko ari ukuntu abarundi bagira solidarity mu gushakira abantu babo n'umugabo turahamagara abarundi bamaze kutwifata baratubonye baratubonye muri iyi minsi baradufite gutya indera inde ni desai ni desai ari desai twahuriye nka operation nyamirambo avuga ati ubu championat
umuntu bita Shasiri wo mu myaka 10 haje abameyeri abameyeri Joeli koko nije kuturagira abantu bose uziko baza bakabatukurukagira ngo ba Maradona babaje bazo Shasiri ariko se arakubwira ati